Birababaje. Uriya mutoza bundi ninde wamutuzaniye? Buri munsi turaduhora tubabara, buri munsi, buri munsi. Ese muragira ngo twese tuziyahure? None se ikibazo ni umutoza? Ni umutoza. Arafata akapanga akamwicaza, agafata Serumogo akamwicaza. Kiriya gitego cya kabiri turaduhora tubabara. Muragira ngo bigende gute? Rayon Sports tuzayihorera basi kugira ngo mwishime? Ihangane. Ihangane, ihangane, sister. Mbabarira, mbabarira. Yewe, nimba navuye mu rugo mo Kigali, ngewe nkaza gufana Rayon Sports, muri karitsiye bose ni aba APR. None ubu muri kubona ngewe ubwa mbere narihanganye, ndataha kubera agahinda kenshi. Nemera ndataha, mara iminsi 3 ntajya mu kazi kubera ikipe ya Rayon Sports. Yewe, hari ikintu njya nibaza, sibyo? Kuba nisiga irangi si uko nari Kugira abantu batanu muri yewe nkunda Rayon Sports. Mama wanjye ni uw'inyama. Ni gute yewe buri munsi ndagufana Rayon Sports? Ikibazo kiri hehe? Bafite défense, abantu batanu aho ngaho. Ikibazo ni umutoza. Arafata akabanga akamwicaza, agashyiramo Serumogo gasikona kuri match ya APR. Igitego cya kabiri ntabwo ariwe cyavuyeho. Byose niho byaturutse. Ni gute Iyo yamusubizamo? défense y'ibumoso. Serumogo ntabwo akwiye gukina. Serumogo bamwirukane, Serumogo bamwirukane n'umutoza bajyane. Umutoza niwe wamwirukanye. Bamwirukane, nta kintu amaze kuri iyi nshuro. Kuri iyi nshuro. Kuri iyi nshuro ngewe Uno mutoza, uyu mutoza yaravangiwe. Umutoza. Umutoza yaravangiwe. Kuri iyi nshuro ngewe nemera ko, kuri iyi nshuro ngewe nemera Robertinho. Robertinho yarashoboye kurenza uyu Robertinho. We yarazi kwivuga. Reba, umuntu arafata Serumogo agakuramo kabange. Byari ibintu biba bimbabaza. Aba bose ni abashuti banjye, ufana rero turayikunda. Ese murifuza ko twese tuziyahura? Nibwo bazumva ko None se Rayon Sports yatuma wiyahura? Njyewe nabikora, man, njyewe Ariko nabikora. ntuziyahura, ntuziyahura. Kuko ntabwo, ariko ntabwo nabikora, ariko kubera agahinda, man, agahinda. Ubu turi ku mwanya wa kangahe? Tugiye ku mwanya wa cyenda. Inshuro ntabwo njyewe nabyemera. Ihangane, ihangane. Kuvuga ngo twebwe tuzarangiza saison turi ku mwanya wa 13. Bibaho. Tuzarangiza. Na Mukura izadutsinda. Kuri iyi nshuro Mukura izadutsinda. Ninde uzajya mu kibuga? Ninde uzajya mu kibuga? Bambwira Asumani, Asumani nimba atarimo. Asumani, ese Fall Ngagne ubundi? Asumani mwatubarije. Reka tujye kubabariza, yego. Dodo, umva ikibazo ahantu Asumani kiri. afite ikibazo. Uno mutoza bazanye yaje bamubwira ngo hari abakinnyi batari kuri fitness. Bamubwira ko harimo Serumogo. Umutoza yaje asangamo Batamukuyemo. Amujya mu matwi. None se nyirizina ikibazo ni ikihe? Ngo Serumogo ngo arabashije. Ikibazo ni umutoza Kari Keza. Na Serumogo bamukuyemo. Ikibazo. Ikibazo ni umutoza. Uyu mutoza ntabwo ashoboye. Ikibazo. Gatoya. Umutoza we yaje azi neza ko aje gutoza kipe ya Rayon Sports, ariko hageze baramuvangira. Bande bamuvangiye? Yavangiwe n'abatoza yasanzemo ba mbere, ngo nabungirije. Baramubwira ngo Serumogo ngo arabasha, kandi noneho twebwe Ariko siko mwita kuri Serumogo gusa. Man, Serumogo nuramutoza bajyana. Nyine. Nibatajyana ntabwo nzagaruka hano njyewe. Serumogo nuramutoza. Niba atavamo sinzongera kumara. Kari Keza yereka. Urakoze, urakoze. Serivisi iyo byanze, bajya baca umugani ngo Iyo byanze. "Ah, iyo byanze irakwima kandi wayishyura." Iyo byanze n'inda irakwira. Ariko hano Nyagasani ibintu byo kuvuga rwose, Serumogo ntabwo yarakenewe hano mu kibuga. Seru ako kuki abafana tuma ba Serumogo? Serumogo nabatsindije. Uno mutoza nawe, nimba areba sens unique, nimba areba imirari, nimba njye sinzi irata, ariko bereka. Umutoza areba. Areba sens unique. Shyiramo Serumogo, abakinnyi bari hanze, hari umukinnyi wacu bahannye. Ni kumana Sumani. Asumani. Mwimvugiramo we. N'ubujiji afite, Imana nawe batora kandi atari bwiza. Sereka nkwibariza Karike. Ndakumbaza. Ibi bintu, hari Hilali iraturusha umupira pe. Yego, ndabyumva. Iraturusha umupira. Noneho hari. Abakinnyi bari mu makipe nawe uzi. Kaduhagarara no kugira ngo kameramani aho gufata neza. Sibyo, ndababaye, ariko ntabwo mbabaye cyane, ntabwo nababaye kurusha ko igikona cyansinze. Ariko nawe rero rirambabaje uriya mutoza, ubundi bikwaye muri namunaganira. Mubaza ikibazo umutoza Bruno Fe. Nufe reka mubwire, yaroma mi Marcel ntacyo mushinja, uriya mutoza ntajya yumvikana nabo yabo darabyumve, ngenda ntanze ubutumwa. Urumva ese ubundi nibarize ashyiramo Serumogo hari Kabango. Kabango ubona n'isoni buriya afite, ugahinda umuntu aba ahagaze se, uzereka gusa irangire ryana se. Bamubwira usaba baduhemukira abakinnyi bose kuba ari bashyashya, turanabyemera ni bashya pe, sibyo, turanabyemera ko ari bashya, turanabyemera ko ari bashya, ntabwo baramenyera, ariko nibyo ntabwo baramenyera kuri Erimereke kuwa gatatu ese Mana yasa Imana iturinde Serumogo, ntabyumve ko mushitinga, ntabyumve, ntabwo mwanga, Imana irabizi, ariko uno mutoza Hakorwa iki noneho ku mutoza? Uno mutoza rero, uno mutoza nahindura imitoreze hano n'abakinnyi ni bashyashya, Serumogo ari kumushaka mu kibuga, sinongeye no kumubona kuri ntuza. Ku rupapuro rwa Rayon Sports. Kuki abantu basezereye Serumogo atabanje kwe ko basezereye Sefu yitwara nabi, Serumogo kuki batamusezereye? Ndababaye, umva agahinda mfite. Uretse bari umva kamubwira Simani irabireba kamubwira wambikanye mwari mwabase. Birakomeye cyane. None se bimeze bite rero? Bati Nyanza bogeze none. Reka nkubwire, njya kuvuga batarabona umutoza ukina na Al Hilal agakina nta ligne d'attaque afite kuri kamanda, ntabwo nakora tukavuga ligne attaque umutuku, wing kuri kabiri umutuku. Sha reka nkubwize ukuri, uyu mutoza Bruno Ferry, uyu ni Bruno Ferry azahura intare mu mujyi wa Kigali izirisha abaturage barya bamara. Azakura intare mu mujyi wa Emayi. Azayizitura uyu, ako mbwiza ukuri, Rayon Sports ligne ni ukuvuga ngo shot on target zero, ligne attaque zero. Ariko ibaze Asumani wakanyakanyaga agize atati mimi na wewe tuko na shida, kuingia kwa hii kiwanja havitawezekana. Ni ukuvuga ngo Rayon Sports irimo irakina nta attaque ifite ubu tuvugana. Gutera mu izamu byanze. Sha None se hakorwa iki wowe? Feridin, hakorwa iki? Wabwiza ukuri, aho kugira ngo uyu mutoza Bruno Ferry akomeze kwitwa head coach wa Rayon Sports, barekere uyu mujene twavanye muri Etincelle. Roma Mayitoze Bruno Ferry yingirije. Roma mibaye mureke ibyimbe, urumva? Noneho Bruno Ferry ubundi si ubwa mbere duhiye, amureke akomeze abahangaha kubera ko Wamubonye Kabange wawe? Wamubonye? Ngaho ndebera iyi nkotanyi ngo ni Kabange kugira ngo abanze hanze. Ndebe iyi nkotanyi, uyu muhungu wanjye w'imuhanga sha Nyamabuye Center kweri sha reka mubwize ukuri, turakarimbuka wenda turimbuwe n'uburyo ki guhuza kwa ekipe bidahari, ariko ntituzarimburwe n'umuntu ku giti cye. Wenda se ndo ushaka kuharimbura? Bruno Ferry, Imana imurebe icyoroshye, nta kindi narenzaho. None se hakorwa iki noneho? Umutoza bamwicaze yicare byibura nka match nk'eshatu. Oya ni match eshatu. Na weekend ni match eshatu. Oya weekend. Oya. Bana kuri segonderi. Ko mwihariye ijambo. Bagutema, gutema umuntu. Uko weekend. Uno mutoza kuri match ya Mukura simushaka, kuri Maroc simushaka. Mutoza muri weekend. Weekend naho biroroshye. Urumva? Match eshatu. Ari keza. Ejo bundi kuwa gatatu dufite Maroc. Kuwa gatatu dufite Maroc. Sibyo? Erimereke sorry. Ku cyumweru dufite Mukura. Turi kugendana. And then sijui sibyo? No mutoza. Nareka Romami Marcel atoza. Namwungirije niba ari Bruno Ferry, niba ari Umutoza w'abazamu. Yaragiye. Uriya mutoza ni nde se? Uriya w'umuzungu. Ni Bruno Ferry. Ni Bruno Ferry nyine. Bamukubite imikino itatu agatoza na yabo ndayikarama no kuri radiyo Rwanda ejo nzajyaho ababyeyi bashyiramo Serumogo hari Kabange. Urakoze cyane. Ntabwo mbizi n'ubishaka umbwire mama.